Kagame n'est rien. Absolument. Poids mouche. En tout cas, dans toutes les façons. Politiquement, stratégiquement, militairement, économiquement, noneho ni zeru. Imbaraga yagiraga nuko aba bari kumuhanura mu giti nk'abamumanitsemo bari bakimuri inyuma nibo bari bamugize. None bose bamuvuyeho. Ariko se bavandimwe, murashaka ngo dukore izindi analize zimeze gute? Abari bamuhetse nibo bamaze gufata umwanzuro ati tumushire hasi tumujishure. Abamanitse imbwa yabo mu giti nibo bahisemo umwanzuro ati tuyihanure yo sasa. Niyo mpamvu muri kubona yataye umutwe. And I will just tell to anybody to just go to hell. Timarangiza ngo kabarebe sanctions kandi ari kuvugana umujinya w'umuranduranzuzi. Umujinya abafite muri buriya buryo nukwibaza ati nibyo mwankoresheje byose muri iyi myaka yose ni mwebwe muri kunkubitiza inkonjo. Niwo wa mujinya wose mumva asigaye yarekura umeze nk'ubumara bw'inzoka. Niwo wa mujinya afite. Ibyo mwankoresheje byose muri iyi myaka, aya mahano yose uyu munsi nabaye ikivume kubera mwebwe, none ibi nibyo munyishuye. Muje mwibuka cya kiganiro nagiye nkora iteka cya principe de 3L. Bamugezeze kuri L ya gatatu. Iyo bagiye kugera kuri L ya gatatu muribuka uko nabivuze, baba barangije kuguhenda setu, batangira kukwerekana nk'ikivume ku isi yose. Batangira kukwerekana nka terroriste. Bakwerekana ibyaha byawe byose. Niyo sinye ya nyuma igaragaza yuko L ya gatatu ariyo lenshe. Bagiye kukulensha. Niho bamugejeje. Byaba none byabejo. Nawe niba Kubwumvikana na banyir'ubwite Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereje muri Australia abanyarwanda bigeze gushinjwa n'u Rwanda kwica ba mukerarugendo babiri b'abanyamerika muri pariki ya Bwindi ni mu gihugu cya Uganda mu mwaka w'1999. Ariko nyuma abanyamerika baje gucukumbura basanga ngo harabayeho kubashinja no kubahatira kwemera ibinyoma. Abo banyarwanda ni François Karake, Gregoire Nyamina na Leonidas Bimenyimana. Twabajije impuguke mu mategeko iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni Professeur Dr Charles Kambanda. Ikibazo cya mbere ni ukumenya uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavumbuye ko bari abagabo bemeye ibyo batakoze. Murakoze bwana Muyidahabi kumbaza ku bibazo by'uru rubanza rw'abanyarwanda obo bizi ko bari muri Australia. Kugira ngo abatumva basobanukiwe uru rubanza n'ukuntu byarangiye kuriya. Runo rubanza rwabaye kuri kwezi kwa munane kuri 17 ukwezi kwa munane muri 2006 aho François Karake, Gregoire Nyaminani na Leonidas Bimenyimana baregwaga kwica abaturiste b'abanyamerika bari bikiwe muri Bwindi muri Uganda muri 1999 mu kwezi kwa gatatu. Abo abanyamerika babiri barishwe b'abaturiste. Mu rubanza byavugwaga ko abantu bitwaga Ali groupe, icyo gihe yari groupe y'abahutu ba rebels mbere yuko FDL ryaho. Byavugwaga ko ari bo bishe bariya abazungu b'abanyamerika kandi bagafata abo bantu bavuga ko ari bo babishe. Mu rubanza navuze haruguru rwabereye hano muri Amerika, biragaragaza ko mu rubanza ko rwanditswe baravuga ko bari abantu bakorewe iyicarubozo kumara imyaka 4. U Rwanda rumaze kubafata, bamwe rwabafatiye mu ngo zabo, rwahamagaje Amerika, UK na Uganda ruvuga ruti twafasha abantu bishe bari abaturiste. None US yahise yohereza
FBI kugenda gukola eperereza kuli bali abantu. Limwe na limwe u Rwanda ntabwo rwemereraga FBI kujja kureba bali abantu, kandi nta na limwe u Rwanda rwemereye FBI kuvugana bali abantu hatali abanyarwanda baba polisi cyangwa abasirikare. Ibi bintu bikubiye mu rubanza uko rwanditswe. Noneho muti Amerika yamenye gute ko bali abantu bakolewe icyarubozo? Ibintu byagaragajwe mu rubanza navuze kuri ari amatariki. Umucamanza yarabyemeje, kandi umucamanza yemeje bidasubirwaho ko abantu mu bantu bashobora kuba bakoze kiriye cyaha cyo kwica no gufata ku ngufu bali abaturiste b'abanyamerika, bali abagabo batatu nta nomwe waliyo birimo. Umucamanza yaravuze ati ahubwo uko mbibona abantu bazanye abantu ngo nibo bakoze iki cyaha, nibo bakoze iki cyaha, kandi abantu bazanye bali abantu ni FPR. Navuga ngo umucamanza yarukiye mu mahere avuga ati RPF niye ifite abantu nyabo bakoze ibi byaha. Muti byagiye gute? FPR yagabiye igitero muri Uganda muri 1999 egamije kwarabika iriya groupe yitwaga Ariri y'abahutu barwanyaga leta ya Kagame, leta ya icyo gihe cyangwa uko bivugwa leta y'abatutsi. Byanditse muri ruriyo rubanza ko bariya na abahutu barwanyaga leta y'abatutsi kugira ngo u Rwanda rubone impamvu yo gukurura Amerika mu kurwanya bariya abahutu barwanyaga leta y'abatutsi bitwaga Ariri. RPF yagombiye kwica bariya abanyamerika kugira ngo ebone ukuntu Amerika yinjiramo yite na bariya abantu abateroriste. Nuko yagiye Bush akimara kumenya ko bariya abantu bafashwe bari mu Rwanda kandi bazazanwa muri Amerika, yahise ashira Ariri kuri liste ya organisation z'abateroriste. Nuko Ariri yagiye kuri liste y'abateroriste. Ariko nyuma y'uru rubanza navuze haruguru bimaze kugaragara ko babeshaga bariya abantu, Amerika yahise evana Ariri kuri area list y'abateroriste. Ni nabyo mujya mumva bavuga Rwanda ruvuga ngo FDLR eri kuri list y'abateroriste. Baba babesha nta narimwe FDLR yageze jya kuri list ya Amerika ya organisation z'abateroriste. Ibyo ntabo byageze baho. Ecyabaye nuko FPR maze kwica bariya abazungu, emaze kumvisha Amerika ko bariya aba Ariri nibo bisha abazungu, Amerika yahise shira Ariri ku rutonde rw'abateroriste. Ariko nanone aho bimaze kugaragara muri iyo rubanza, Amerika yahise vana Ariri kuri liste y'abateroriste. None mu rubanza byagiye gute? Mu rubanza navuze bari abantu baregwaga ko ufata ku ngufu bari abazungu, kandi muri za interrogation bakoreye bakiri Kigali, aba bantu babakubise ku buryo bemeye ngo nibo bafashe uriyo bari abazungu ku ngufu. Bakanavuga nakara y'amakariso n'ukuntu ibintu byari bimenyetso byari ku mubiri w'abari abantu, bakabyemera ko twarabibonye ne twebwe twabafashe ku ngufu. Kandi ibi bintu bavuga byari biri correspondinga n'ibintu byari ku mibiri y'abari abadamu. Ariko noneho bakoze isuzuma ry'emirambo bakakora amaso yamena bakakora amaso umuntu babonye banyuma ntaho basanze mu ziriya za image z'abari abantu. Bagakora za DNA zasanzwe ku murambo ntaho zihurira n'abari abantu. None uwo mucamanza nawe yakoreye conclusion muri ya rubanza avuga ati kuba abantu bakubise bakababwira kwemera bakorewe icyarubozo, bakababwira kwemera ibi bintu,
bakanavuga ko babonye bari abazungu babafashe ku ngufu, bakanavuga amakara y'amakariso, bakanavuga n'ibintu byari ku mubiri wabo, amatatu n'ibindi byose. Bivuze ko umuntu wakubise aba bantu, watoteje aba bantu, wakoreye iyicarubozo aba bantu, abemeza kuvuga ko aribo bafashe bari abazungu, niwe wafashe bari abazungu ku ngufu, ni nawe wishe bari abazungu. Nuko Amerika yaje gukora konkluziyo ko FPR niyo yishe bariya abazungu. Abadukurikira bamenye ko uru rubanza ruri mu bintu bya mbere byatumye Kagame atakaza icyizere hano muri Amerika, cyane cyane muri sako za leta. Abantu bashobora kuvuga ngo Trump niwe ukaze cyane kuri Kagame, ariko nanone uretse ko Kagame yatanga amafaranga menshi muri Bill Clinton Foundation, yatanzemo n'amafaranga amadolari 200 miliyoni, amadolari miliyoni 200 biri kuri record. Uretse ko yatanga amafaranga menshi kuri aba bazungu, ariko leta ya hano na leta ya Obama ntabwo yageze ba inshuti ya Kagame kubera uriya rubanza. Professor Dr. Charles Kambanda, ni kuziye mpamvu rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahisemo kohereza bari abagabo mu gihugu cya Australia? Muti niziye mpamvu zatumye leta ya Amerika yohereza bari abantu mu kindi gihugu aho kugira ngo ebagumishe hano muri Amerika? Abatumva bamenye ko aho bimaze kugaragara ko bari abana abagabo barengana ko babeshewe na FPR ikabashiraho icyaha batakoze, byabaye ikibazo kuri leta ya Amerika. Muti gute? Bari abantu bashoboraga kurega leta ya Amerika kubatoteza, kubakorera icyarubozo, kubera icyarubozo bakorewe mu Rwanda, ku buryo bwose na FBI yari involved, yagiyeyo. Leta ya Amerika yari involved mu korera bari abantu icyarubozo. No kuvuga ngo bari abantu bashoboraga kurega leta ya Amerika icyarubozo, bakanayirega imyaka yose yabafungiye ubusa. Ni nako byagiye. Aba bagabo batangije ikirego barega leta, bayirega kubakorera icyarubozo, kubamarana imyaka igeze kuri 10 n'ingahe, kubikira ubuzima kandi kubafungira ubusa. Bayisaba ko babaha ubuhungiro. Leta yabaye yaguye mu kantu, leta ya Amerika. Uru rubanza bayikubise ahantu, noneho leta ikaza gukora imishyikirano n'abari abagabo bati tumvikane, mwebwe muceceke, uru rubanza murukure mu rukiko, twebwe tuzabashakiraho tubashira mu kindi gihugu, apana kubasubiza mu Rwanda. Umwavoka wabari abantu yahise abona avuga ati yewe, niba leta yemeye kuganira natwe kuri ibi bintu byose, sinumve impamvu aba bantu bataganira na leta. Nuko nyine bari abantu bahagamiye leta ya Amerika, kugira ngo leta ya Amerika yekize bari abantu yagomba kubashira mu kindi gihugu kugira ngo nta rimwe bazarega leta ya Amerika, kubera ko bari hanze ya Amerika sasa hivi nta bashobora gushinga ikirego barega leta ya Amerika. Kubajyana hariya ni uburyo bwa Amerika kwekiza urubanza rukomeye cyane, rushobora gutuma leta imwara cyane, kandi abanyamerika babimenye ko hari abantu kuriya. Abanyapolitiki bashobora no gutakaza amajwi kubera ibi bintu, kandi bagatanga amafaranga menshi cyane adafite ingano. Nuko bari abantu bageze mu gihugu cya gatatu, nuko byagiye. Abatumva basoma ruriyo rubanza navuze, birandiswe, ntabari amagambo yanjye. Biyemeje muri iriya rubanza ko RPF niyo yagabiye igitero muri Uganda, igafata ku ngufu bari abantu, ikabica, igafata bari abagabo batatu kugira ngo iharabike umuryango bari barimo wa wundi twavuze
w'abana b'abahutu barwanyaga leta y'abatutsi witwaga Ariri. Umucamanza yarabyemeje, nuko nyine bimeze. Bifite zihe ngaruka? Uru rubanza rufite ingaruka zikomeye ku buyobozi bwa FPR. Igihe Kagame azaba atakiri mu buyobozi, Amerika ezakurikirana bariya bantu byanze bikunze. So abatumva bamenye ko FPR ishobora kuzakurikirwa muri Amerika, abantu ba FPR bazahungira muri Amerika cyangwa bazafatirwa, bashobora kuzafatirwa hanze, Amerika igasaba ko bajya kuburana kiriye cyaha, kubera ko ni icyaha kibiswe mu kabati muri Amerika. Abantu ba FPR bazahungira muri Amerika cyangwa bazafatirwa, bashobora kuzafatirwa hanze, Amerika igasaba ko bajya kuburana kiriye cyaha, kubera ko ni icyaha kibiswe mu kabati kitegereje ko bari abantu ba FPR batakaza ubuyobozi. Ni ngizo imanza zitegereje FPR. Murakoze cyane. Turagushimiye kuri ibyo bisobanuro Professor Dr. Charles Kambanda twaganiriye uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.